Sasa bidatinze gutya. Musore yari ihambiye buri kimwe cyose kigeraho shaho. Amenye ubwenge. Namwe mujye mumenye ubwenge. Amenye ubwenge yihambira ku kintu. Ubundi abantu bose bagera ku bintu bagatsinda. Nta kindi baba barakoze uretse kuba baranze guhomba gusa. Ubundi ndaye mu buzima bwawe nuramuka wanze guhomba. Ukavuga ati ibintu bibyanjye kubikora neza. Ukavuga ati ngiye kubigihambira ukanga guhomba. Jimenye yuko uri successor. Muri wa undi bagera ku bintu byabo kandi babikoreye neza. Natwe mu kugira ngo tugere kuri ibintu twakoze, ubundi natwe tuba twarabyihambiyeho. Paka paka tu tukabyihambiraho bikarya. Sasa musore nawe hano yihambiye ku bintu tayari bigi rangira bigezeho. Ping dong, hayo